Ese namwe muri kubibona ukuntu urukundo rwa Lewis na Alice ruri kugenda rutera imbere? Ese muri kubibona neza ukuntu ibintu biri gukomeza kugenda biba neza ubwo Lewis ari kuba yagiye kureba Alice, ari kumufasha imirimo yo mu rugo? Ibintu muri kubona ukuntu ari umutekano, ukuntu bameranye neza cyane. Reka mbasabe kugira ngo mukande subscribe niba mutari mwayikanda, ndetse mufungure n'inzogera kugira ngo dukomeze kugenda twiganirira kuri filime yacu The Homeless Girl, ibintu birushaho kuba byagenda neza. Uyu ni umwanya tugiye kuba twaganira kuri filime yacu, turagenda tuganira ku bintu bimwe na bimwe byagiye biba muri filime, ariyo mpamvu mbasaba kugira ngo mudusangize ibitekerezo byanyu, mutubwire uko ibi bintu muri kubibona. Ese uru rukundo rwa Lewis ndetse na Alice ruri kugenda rutera imbere, muri kurubona mute? Ese biri kubashimisha? Ese filime iri kugenda ibaryohera? Ndagira ngo mujye muri comment mwandike, mutubwire amarangamutima yanyu. Ese ibi bintu muri kubibona mute, kuba Lewis na Alice bishimye cyane? Ku rundi ruhande ariko, umukobwa Tricia ntabwo yishimye habe na gato, bitewe n'ukuntu akomeje kugenda abeshya ko ameze neza ndetse ameranye neza na Lewis. Ibi ngibi bigakomeza kugenda bimushyengura, bitewe n'ukuntu aba arimo kubeshya kandi ibi bintu nta na gato adakundana na Lewis habe na gato. Mama we murabyiyumvira neza iyo amubajije ati: "Lewis mumeranye mute?" Ahita amusubiza ko bameranye neza, kandi mu by'ukuri turabizi neza ko abamubesha. Ubu ngubu yamaze kuba yatandukana na Lewis, ndetse ibi ngibi byabaye nyuma y'uko yari amaze kumenya ko Lewis yikundira Alice, ndetse ahitamo no kuba yajya kureba uwo mukobwa bita Alice. Manza yumva ibibazo bye, amubaza uko ibintu byose bamuvugaho niba ari ukuri, amusobanurira uko byagenze. Nyuma yaho amaze kumenya ukuri kwe, nibwo yashatse kuba yamuhuza na Lewis, kuko yabonaga nta n'ikindi kintu yazakora, nta kintu yakora kugira ngo abashe kuba yatsindira umutima wa Lewis. Gusa ubwo yari amaze kubona umukobwa watsindiye umutima wa Lewis, ariwe Alice, yahisemo kuba yamurwanirira kugira ngo amufashe kugira ngo atsindire umutima wa Lewis burundu, ndetse abashe kuba yamwigarurira, arwanirire urukundo rwe. Ibi rero yabikoze kugira ngo amufashe, kuko yabonaga n'ubundi nta n'ikindi kintu yabikoraho usibye kuba yakwifashiriza uwo nguwo Lewis akunda, kugira ngo abashe kuba yabahuza, byibuze abone uwo muntu ukundwa ameze neza. Ngira ngo ariko nyuma y'uko ibi ngibi byabaye, Lewis yamusabye kuba yareka kumuraburiza, akajya yerekana hariya mu rugo ko ameranye neza na Lewis, ndetse akayerekana ko bakundana. Ngira ngo ibi ngibi yakomeje kubyerekana kenshi, ariko ntiyakwiburira, kuko bitewe n'ukuntu yari ashishikariye ubukwe mbere y'uko Lewis amubunuriza akamwanga burundu, yari ashaka ubukwe cyane, nicyo kintu cyamubaga mu mutwe. Ariko ngira ngo bitewe n'ukuntu ubu ngubu atagikundana na Lewis, ibintu by'ubukwe ntago akibishyashyanamo cyane, ndetse n'iyo babivuzeho avuga ko bagomba kubyitondesha bakabyegeza inyuma. Ibi ngibi rero iyo atangiye kuba yabivuga, bahita batekereza ko hari ikibazo afitanye na Lewis, kandi koko turabizi neza ko ari ikibazo afitanye na Lewis, ubu ngubu atagikundana nawe, niyo mpamvu aba adashaka ko ibyo bintu babyihutisha. Ese muratekereza bizagenda bite, ko twari tubonye Trisha yari agiye kuba yabwira mama Lewis ibimuriho, akamubwira ko atagikundana na Lewis, ndetse akamubwira ko ubu ngubu nta n'umubano n'umwe afitanye na Lewis? Ariko mama Lewis bahise bamuhamagara, ahita agenda Trisha atari yabimubwira. Ese ubu ngubu ko yari abonye umwanya wo kuba yabimubwira, bikaba byanze, muratekereza bizaba byagenda bite? Azabigenza ate kugira ngo abashe kuba yabivuga? Ibi bintu ntibyoroshye kuba yabivuga, bitewe n'uko ubu ngubu bamaze gukomfirima ko azabana na Lewis. Rero kuba yagenda akavuga ngo ntabwo ngikundana na Lewis, sinzi niba ibi bintu bazabyakira neza, sinzi n'ukuntu Lewis azaba yabinjizamo ko akundana na Alice, ndetse akaba yanamuzana hariya mu rugo. Sinzi ko bazamwemera, kuko mama Lewis amaze iminsi ashaka kuba yakwicisha Alice, ndetse yashatse n'abantu bo kuba bamwica. Ese ibi bintu muratekereza bizaba byagenda bite, guys? Reka mbashimire mwakomeje kubana natwe muri iki kiganiro, nkomeza kukwibutsa gukanda subscribe wowe utari wayikanda, duhurire mu kindi kiganiro. Ndabakunda cyane, ciao ciao, naho ubutaha mukande like.